Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose. Nizere ko mukomeje kugira amahoro n'amerwe mujye mukora kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose. Nkomeje gushimira abantu mwese mudukurikira, munatwereka ibitekerezo ko mwadukurikiye, muduha amalike, muduha amakomenti agiye atandukanye. Mwese mwumve ngo turabashimiye kandi mujye mukomeza kugubwa neza hamwe n'imiryango yanyu. Imana igina abantu umugisha mu byo mukora byose, ariko byiza abakora ibibi Imana ntikajya ibaha umugisha. Rero mbere y'uko nkora introduction y'umuntu turi kumwe, ngira ngo hari ababonye ikiganiro twagiranye n'umuntu ejo bundi, hari ibyo twavuganye, hari ibyo yambwiye, hari ibyo narebye, nanjye ntari kubyemera, ariko ndavuga nti kaze kuganira n'umuntu, nze kumenya kuntu gahunda zestaye, hanyuma nze kumenya neza, tumenye ni gute ikintu kibazo twagikemura, ni gute bimeze gute, na gute na gutya na gutya, ngira ngo badugurikira byanze bikunze murabize. Hanyuma rero nk'ibisanzwe isi yo bari tupak family yoni yayindi ni or tv, mwumve ko tubahaye ikaze mwese aho muri hose. Ngubu narwaye akantu bita ngo ni narwaye kiripe, nambwiye ngo imintu narwaye ngo byita kiripe. Kiripe niba ari zino nyine gutya. Mera amakuru yawe ari meza iraja kuri kubunseka, ariko wasetse cyane wihire. Urwaye iki? Arwaye kiripe, siko bambwiye se? Urwaye kiripe? Iyo kiripe siri kuyikorera. Niko bambwiye, kereka niba bambeshye. So kukubeshya gusa ukaba nakuragiye. Ntabwo ari kiripe se? Ntabwo ari kiripe? Bakubwiye ko urwaye kiripe. Kiripe. Uzayivuriza he? Ntabwo bambwiye, ngo ni ukugira ngo nkarebe imiravumba, nkarebe umwenya, nkarebe cyayi. Niko nawe ibyo muri kumusekera ejo byagira gute? Ya, kereka mbikuye ku mutima, ariko ntabwo ariho bivuye. Ariko nanone bikaza kugira iyo murongo naje kusoma. Mera kuwa mbere ndi guseka umukire duturanye, ndi kumuseka, ndi kumuseka, ndi kumuseka. Niyo mpamvu ugenda uba ngaho. Ndavugane ariko ejo. Nayo musetse muri 2020. Mvuga ati ndi nyereka museke, nyifite ka kanya ko muri korona, reka museke. Mvuga ati byanze bikunze 2023. Zandi umukire nkawe. Ariko naje gusanga umurongo nagukora. Ubwo nta n'icyo ndi buberera. Nta n'ishimwe uramumuje. Ayinya, kazi muvuze ko ngo kereka y'umuntu nkabikuye ku mutima. Nabyo nari nkuyeho. Okay. Kuko warunsekeje gusa. Okay. Wumva ndashaka kwisekera. Wumva ushaka kwiseka. Hanyuma mbere amakuru yawe. Amakuru ni meza. Biracamo? Cyane. Meze neza. Hariya higa ubuzima bwifashe gute hakwigiyo gutyo hakurya ya nyabantu ze ya nyabarongo? Oya, ntabwo yakagera murugo se? Murugo turaho ni ibisanzwe kwa ubuzima busanzwe. Nawe uzi ubuzima busanzwe? Aha. Hanyuma rero ngo wabanza ukibwira abadukurikiye, hanyuma tukabona kwinjira kuri ararinye pointi y'ikintu cyatumye guhamagara today. Abakunzi ba TV ndabashuje, amahoro y'Imana abane namwe. Ndabakunda cyane ku nama mugenda mutugira, ku bitekerezo mugenda muduha. Si ubwa mbere mumbonye, si n'ubwa kabiri. Ndi umuvandimwe wa Mamelisa, nkaba ndi nyina wabo wa Elise. Wa Elise. Bakunzi ba TV rero, mwabyumvise ngo ni umuvandimwe wande wa Mamelisa, akaba ari tante wande. Ariko ni tante, aba ari ante. Ndi ante we. Akaba ari ante. Akaba ari tante, akaba ari ante. Ante kandi ni urutozi. Akaba ari ante wa nuze wa Elisa. Ariko pa waseka n'uvuye guta nyina. Hanyuma rero. Guta nyina pe. Mubyeyi, impamvu rero yatumye nguhamagara ni ibintu ibi. Ari byinshi. Yego. Ntacyo ariko. Impamvu yatumye. Kuko birimo amahoro. Yego. Njyewe ubu ndumva nshaka amahoro. Ushaka amahoro? Cyane. You don't want peace.
I want peace. You want a problem? Always. Yeah? No, I don't want problem. Okay. I want peace. Hanyuma rero mbere yuko nyina nduga ku ijambo hanyuma nze ngubaze Elisa duherukana nyine bishize bivuga ngo cyangwa cya Elisa meze ate na mama Elisa bameze bate uburwayi bageze hehe Elisa we turi kumwe ubu ngubu duherukana nyine naramukuye mu rugo naramukuye iwabo duherukana no kubanga uri kumushakira ngo ishuri naramubuje yarakize ameze neza nandi kumushakira ishuri ariko ishuri nararibonye ariko sindabona ko ngishyura ndacyashakisha amafaranga ariko mama wewe aracyari iri iwabo sinanaherukayo ariko turavugana n'abaturanyi bambwiye ko ameze neza ameze neza mama Elisa ari ikirehe Harikireye yego nyine urabizi neza arikireye arikireye okay ari gukana nawe igihe najya gukurayo Elisa igihe najya gukurayo Elisa nibwo merukayo hanyuma rero bakunze hari TV ubwo mwabyumvise ibintu mera tubwiye ngo mama Elisa ngari ikirehe hanyuma rero mera tukiraho ngaho nyine ubwo tudufatiraho ngaho buri ukimara kuvuga ngo mama Elisa arikirehe many people abantu bose bakubadukurikira bakurikira ibiganiro cyane dukora bahise bavuga ati toka shitani mu izina rya Yesu bahise batokesha gute se pa bahise bavuga bati uyu muntu arabeshye bikurikije nyine ko ahantu nshaka kugera ngo tuganire ambwira noneho ndumva yaza bango uyu muntu arabeshye sibyo urabizi neza ko mama Elisa ari ikirehe ne se pa niho namusize Namusize. Cyagiye mvayo sindasubirayo. Urumva nahise nangira kurwana urugamba rwo gushakira umwana ishuri. Yego. Ntabwo ndasubirayo. Ntabwo urasubirayo. Hanyuma ikindi kibazo ushaka kubaza kugira ngo umuntu ukuntu nendereya ni ikibazo kigira kiti mwebwe mu muryango wa ugira abavukanye muvukana muri famiye bangahe tuvuka turi batatu muri batatu njyewe na mama Elisa na musaza wacu wowe na mama Elisa na musaza wanyu nta wundi muntu wundi urimo hagati aho muvukana w'umugo mudamu aya nawe nta wundi kunzaratifika numva muri kumva ukuntu bimeze mbo reka rero mbikubwire neza yenda naciye ku ruhande yambwira mbwira menya ko bimeze ndumva noneho bimeze gute ndumva nazi nongeye ngize ubwoba okay niba ndi ngo ndi mu nzira zo gukemura ibibazo ubu hano ufite agapepa niko neza ndi kureba kugira ngo ntaza kubisobwa neza kuko iby'uyu munsi noneho birakaze birasaba kugira gute kubikora ku mapuro hano kambere ngiye guhera runaka ngaka ubwo ndagira ngo tubone ukuntu tuganira ukuntu twari ikiganiro cyacu bimeze fresh uvuze ko muvukana muri abantu batatu ari wowe na mama Elisa na musaza wanyu yego uyu muntu ntago waba umuzi yohe pa yakire umurebe neza murebe ukunda neza ngira ngo murabizi tubwire neza kugira ngo ngiye ubu ngubu yo ngiye kujya mu kintu ngiye ko nimeze mba mugomba kugihera mu mizi uti muvukana muri abantu batatu wowe na mama Elisa ntawe n'undi musaza wanyu ntawe undi wundi uwo muntu ntabwo sepa uyu muntu bavuze se ko tuvukana uwo mudamu uri kumwe na mama Elisa nawe n'umuvukanye wanyu cyangwa ndamuzi ariko ntabwo tuvukana ndamuzi ntabwo muvukana mupfana iki uwo mudamu ni inshuti y'umuryango ntago muvukana ntago tuvukana inshuti y'umuryango ariko wakunze kuba ari kumwe na Elisa cyane nyine ubona ari wego bisanzuranaho cyane ko ntago tuvindimo okay ntago mvindimo ubwo wowe na Elisa n'uwo musaza wanyu niwe muvukana gusa urabona inshuti n'umuryango okay kunze wa TV bwa kungaho kambere kagiye ku ruhande hanyuma rero akandi bwa ko bwo abantu bavugaga hari ibyo bavugaga byose bwo mbagira ngo ndebe kubuno utuntu twestaye hanyuma rero ubwo duherukana na Didier duherukana we na Didier mugirana amasezerano muvuga muti ibintu byo kugirana amahane turabihagaritse turabiretse buri wese agiye gukomezanya n'ibibazo by'umuryango wiwe buri wese azivurize hatabaho ibyo kugirana gutya byo kurihishanya no kurihishanya kubera ko ngo byabaye kimwe byo mwarabyanzuye na Didier
none ko ejo bundi nagiye gusura Didier tukaganira ameze n'abarembye kandi ko nanjye nigireyo ubwo mpamvu nakubaje akacyagiye ngo mamirisa ngarikire he nagira ngo numve ko nawe ubyemeza kuko ejo bundi nigireyo nkubitana nawe ndamwibonera na mamirisa ari hano Kigali na mamirisa se yego ari kumwe n'uwo mugore nkweretse bari barazengereje ngo ba Didier babagiriye nabi bagize nabi hamwe Didier noneho arembye ameze nabi yenda kugira gutyo ukuntu bigenda none nagira ngo baze ko amasezerano mwagiranye byaje kugenda gute kugira ngo numara kuvuza abantu bawe uhite wongera ubatume bajye gutesha umutwe ba Didier hamwe ku rwego bose babahemukiye bakaba barwaye byo gupfa notwo ngutwo gusa nashaka kugira c'est pas uko koko ura muvandimwe wanje koko nibintu navuye ejo wundi twiganiriye koko akabura no kunibaza bimeze koko ubu yarongeye ajya guhangana aho yahubwo ngira ngo niwe wababwiye cewe mese niba narabwe nari nanoye kubyikora ko nari musiza rwaye niba nashoboye guhangana cyo tari ngiye wagenge wari muzima nyine benshi bari kuvuga ngo kubera ko yenda wowe cyagiye ubishyiragamo imbaraga ngo tubavuze uriya mudamu mana yanjye uriya mudamu si mushira amakenga uhe uriya mushuti ya mamerese niwe wateje n'ibibazo byose gute nese reba ejo bundi navuyeyo mvayo nsiga mamerese atameze neza ariho ari ariho ari nzana umwana ariko twanamuvuzaga mvugana reka tubanze dukemura ikibazo cy'umwana nimara kujya ku murongo nkabona ubushobozi nawe nzagaruka ndebe icyo twakora turaganira nubwo yatari ameze neza ariko yageragezaga kunyumva nyuma yuko dusize ari abantu dusize twumvikanye ikibazo kigiye ku murongo ariko ndebera ubuse yaje guhanga yashakaga iki se wowe wagezeyo basimbwira nyine ahubwo ngiyehubwo nanjye ngo nyine mbanze mbimenye byaje kubera ko yenda wavuze ngo wafashe amafaranga yenda mutware watabizi waje kubura uko uyishyuje urabatuma ati mugende muteshe umutwe bari abana bagenze uko nanjye ubwo niko babimbwiye nyine nuko nabwo buryo nashakaga kuki atari bwo nabicishijemo aho kugira ngo noneho njye kugirana n'ibibazo n'umugabo nisenyere n'urugo kuki nacishije muri ubwo buryo mbere ya byose neza abo bavandimwe bawe ari mamerisa n'uwo wundi kandi bo bavuze ko noneho nta kintu mbiziho pe noneho pe ndumva noneho munacanze ibyo nabyo nzi pe nabyo nzi ubu tuvugana nzi ko mamerisa ari kireshya nzi ari TV mu ntago ari kwigirana ako sepa ubu koko ibintu byose tumaze gukorana n'uburyo bwose ubona koko unashishoze cyangwa se n'abakunzi ba RTV pe wenda na wivuga meza amabi aha niba ariko bavuga senzi amabahari ahari koko nimba ndi umuntu uri ufatanije na Amerisa muri ibyo bintu byose pe kuba tuvugana ni ukuri ibyo bintu byo Amerisa yijanditsemo nabyo nari nzi sinari mbizi na gatoya nubwo najyaga no kuvana y'umwana numvaga ashaka kumutandukanya nawe kugira ngo byibuze asigare wenyine numva yuko nta n'undi muntu umusapotinga ku ruhande umutera n'imbaraga n'ikimwe atasigare wenyine azabura imbaraga zimujyana muri ibyo bintu ngifa mvane y'umwana wenda kuba areba Elisa ameza gutyo imbere y'iwe arwaye arembye ibyo bimutera n'akababaro k'umubyeyi akavuga ati reka ngo mbese ndwane ishyaka nk'umubyeyi kamvane y'umwana asigare ari wenyine none nyumvira none nanubira cyakururukana ubuse none ubu ngubu ndabigenza nyine ubwo ngubwo ahubwo jyewe ubwo n'abandi bose bari kudukurikira ubwo bahise basa nk'abikanga mukuntu umaze kuvuga kuri ko Elisa nako mamerisa ari ikirehe kongera ukavuga ko uwo muntu nakweretse kuri telefone ngo atari umuvandimwe wanyu wawe kandi bo baragiye ngo Didier ko yabimbwiye ejo bundi ko twaraganira agiye kumusura nta nako abadukurikiye nagiyeyo nta kamera njyanyeyo ngira ngo ejo twarane bivuze guturugana na Didier bwa mbere yambwiye ko ngo uwo muntu abo bavuze ko wowe uwo mama yavuze ko wowe ntago ngo wigeze ngo ntabwo wigeze ntago uvukana na mama Elise ahubwo ngo we ngo uri umwana amenya niba yaravuze badabuse barakorera nyine nk'uko mwe muri kuvuga noneho byahise bincanga ubwo nashaka kugira ngo menye byibura ikibazo cyesitaye gute giteye gute
kugira ngo amenye ukuntu bimeze. Ese pa ibyo bintu byo kuvuga ngo baranyadose n'uwo mama wabivuze cyangwa ni mukuru wanjye abivuze? Ngo n'uwo mama wabivuze ariko byanze bikunze yenda simbizi kunze ukuntu byagenze bishoboke ko yenda nawe ngiye dide ndi kuvuga uko dide yabimbwiye nyine mu kuka gakeya yari ifite. Ahubwo se uwo mama ko yaje najya no kubera n'ushuti n'umuryango ko yaje asanga muri urwo rugo yamenye ko banyadose gute? Ko yaje asanga no mu rugo. Kandi wowe ngo utavukana nabo? Bo nibo bavukana aho umudamu pa urumva nyacyafite urugamba runini pe rwose mumbabare munamfashe munshyigikire mfite urugamba runini urumva ko ndwana n'ibintu nanazi nazi niyo bituruka nyine bo ndwana n'ibintu by'umuryango wanyu none urumva ko haje neze n'imbaraga zituruka ku ruhande nazo zije zisanga nago binyoroheye gura urumva wowe sinzi wewe ngo ubwo niba ari wewe batumye yenda kugira ngo kubera ko uri umwana wahakuriye kagutuma tigenda uvuze utuvuze nurangiza twongere tubone ukuntu dusubira muri misiyo zo kujya kudurumbanya bantuze babyo ntabwo ndi mbirimo ntabwo mbirimo pe si mbirimo nawe urabizi n'abakunzi ba TV barabizi ibintu by'imyuka mibi ngewe ntabwo sinjya nkorana nabyo sinzi yenda ndaza kohereza linki ubanzure ikuntu Didi ameze ngiye naramusuye ameze nabi pa wigereyeyo n'amaso ngiye nigereyeyo ari umama yari sankubwira naramwiboneye aramubonye ari uwo mukuru wanyu wundi nawe naramubonye ntanaho ndumiwe pa ndumiwe pe gusa ikintu nakubwira cyo ni uko ibyo bintu nta kintu na kimwe mbiziho ngiye ni ukuri impamvu nagutumiye byari ibyo bintu bingahe kubanza kugira ngo mbanze menye kubera iki wagiranye amasezerano na Didier mukemeranya ko mutazongera guhemukira na wanjye mukamuhemukira kubera iki wavuze ko uri muri umuntu wa Mama Melissa nyine gutyo ariko nanone irisa kandi nawe nkabona muraganya nyine ubwo abizi gutyo ubwo nkibaza nutuye ducenga turi hagati muri famiye yanyu kugira ngo mubone ukuntu mucengana neza muntu ukuntu muhanisha bari abantu yewe nta kintu mbiziho na kimwe amakuru nari mfite ubu kugeza ubu nuko nari nzi yuko Mama Melissa ari ikireshye ibyo kuza Kigali nta kintu mbiziho urumva ahubwo ndumva nunguwe noneho pe gusa ubu ngubu noneho uko bimeze ikintu wamfasha pa kugira ngo mverifiye numve ko ibyo bintu byose na Didi yanyibwire neza noneho ko Mama Melissa yaje wamfasha ukamuzana Didi nkajya no kumurangara ukuntu ameze Didi we ko ngenda mutima wimba numva mfite kuko numva abantu bose bamera neza ameze nabi ararembye cyongeye namushikiwe nuko nkuko nubwo ntagize amahirwe yo kumubona wiwe ariko nawe byanze bikunze ntabwo Didi yambeshya nawe amerewe ntabi pange no kuri kumana nsanze iyo bintu ari ukuri urumva ase butuvuge ko byanya byo kuko utabizi nabyo nzi ni ukuri nta kintu mbizo pa nago ngiye nakucara imbere ya kamera nje kubeshya ibyo byo kubeshya si ibintu byanjye urabizi no kuba naraje cya gihe nza mfite amahane n'iki na makuru nare mfite buryo na makuru nare mfite ariko nyimara kumenya yuko Mama Melissa ibi bintu byose ibibazo byose rero wabyikururiye akanabishoramo n'umwana utanazi n'ibyajyamo Mama Melissa sinzi pe aho ndumva aho bizagera noneho nzagera ngano bivanimwe bukavaho kuko ariko mbabaza cyane ariko mbabaza birenze gusa ikintu nagusaba mbabarira ngeze kwa Didiye urabona ko na Didiye ndebe ukuntu bameze pe nanjye rwose barimo baranzana mu bibazo pa noneho wumve ko yego n'amafaranga nakoresheje kuko nayatse umugabo ngeze n'isaha nazi ngo nayashoye mu biki sinzi namubwira n'ibyo bibazo byo byose sinzi namubwira namubwira ko kujya gufasha umuryango gusa n'ubu no mu rugo ni ibibazo nifite ibibazo mu rugo Mama Melissa nawe arimo aranyongerera ibindi bidafite n'inyungu mana sinzi noneho sa ibyanyu rero n'ubu bagiye bicanganyije ariko yenda ntacyo ubwo yenda ufasha njyewe nyuhuriza na Didi yego nagira ngo mbanze menye ukuntu najya mbanze ndeye ukuntu ayo makuru yanyu ukuntu bihagaze si umupfana iki nabo mbanze menye n'ubwo yenda amakuru ntayafashe neza ariko yibura nzagenda nyafata nyamenya buke buke uzayamenya gusa icyo nakubwira cyo ni uko uriya mudamu uriya wari uri kumwe na Mama Melissa bajyanye kwa Didiye uriya mudamu ni inshuti yo mu rugo ndamuzi yego kuko nashaka nkava no mu rugo yakomeza inshuti no mu rugo ariko kenshi na kenshi nakundaga kumubona na Mama Melissa bari mu tuntu tw'utuganiro nyine nazi sinjya nkunda kwinjira mu bintu byabo nari nzi ko ari ibintu byo biganira bisanzwe simbyinjiremo cyane ariko urumva yuko hari ikintu kibiri inyuma kandi kibi okay aho neza ibyo bibazo byose biri guturuka unarembye
uko nago niyumvisha ukuntu aba naravukire ejo ubu ninganira menese akanyumvisha akareba n'amafaranga mugana n'amafaranga nakaje yose neza agasubira inyuma akajya muri ibyo bisu umudamu warashaka ikibundo nandi ngombwa nibyo byari byatumye ibintebe bineshe nuje ariko ubu ngubu kugira ngo yenda banze bigire neza ntabwo ntacyo tuzareba ukuntu nzavugisha Didier numve ukuntu bimeze tujya kumureba sinzi ibyo uzamubwira hanyuma ibindi nzagenda gikurikira ntabwo nzabura ibyo mubwira